Imana ihabwe icyubahiro. Iri hehe? Amen. Amen. Abo turi kumwe, haleluya. Amen. Abashaka iri jambo, haleluya. Amen. Abashaka kumvira ijambo, haleluya. Amen. Amen. Hariho abantu banyotewe bagire gutya. Ubanza rimwe amaboko yose, ariko none se kumwe kwa Imana ko yaguhaye abiri, nga kubita amashyi yo hejuru numve ko haleluya. Mwese muranyotewe. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Njye rero iyo ndasoma ijambo ndaritegura. Ni ukuri nateguye, naryamye nijoro, mu kuryama numva hanjemo ijambo rivuga ngo aleluya, aleluya, haleluya. Numva hajemo ijambo rivuga ngo ijuru rigutekerejeho. Haleluya. Ijuru rero ryagutekerejeho, rimaze kugutekerezaho rikora inama, rimaze gukora inama, inama ivamo imyanzuro, rimaze kwanzura riravuga ngo umwana wanjye. Haleluya. Nta n'izindi magambo, reka nsome ijambo riri mu Itangiriro, ibice 41, umurongo 37 kugera kwa 40. Itangiriro 37 kugera kuri 40. Itangiriro ibice 37. Ibice 41 kugera ibice 41, umurongo wa 37 kugera kuri 40. Nituhava turaza dusome hano, ni muri Luka ibice 7 Aha turasoma ibice 7, umurongo wa 11. Hari umuntu wahageze mu Itangiriro kugira ngo adusomere 41? Uvuge cyane. Umutwe w'amagambo uranditse ngo Farawo yegurira Yosefu igihugu cya Egiputa. 37. Iyo Imana inezeza Farawo, iyo nama iyo inezeza Farawo n'abagaragu be bose, Farawo abaza abagaragu be ati: "Muzabona Itangiriro. Ibice 41, umurongo wa 37. 37, umutwe w'ijambo uravuze ngo Farawo yegurira Yosefu igihugu cya Egiputa. 37. Iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. 38. Farawo abaza abagaragu be ati: "Tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana?" 39. Farawo abwira Yosefu ati: "Kuko Imana ikweretse ibyo byose, nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye. 40. Nguhaye gutwara urugo rwanjye, kandi abantu banjye bose bazumvire icyo utegetse." Amen, haleluya. Navuze ko dusoma 37 kugera ku murongo wa 40. Kugira ngo nanjye mbyumve neza, reka nsubiremo iyo nama. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Farawo yegurira Yosefu igihugu cya Egiputa. Iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. Farawo abaza abagaragu be ati: "Tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana?" Farawo abwira Yosefu ati: "Kuko Imana ikweretse ibyo byose, nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye. Nguhaye gutwara urugo rwanjye, kandi abantu banjye bose bazumvire icyo utegetse." Tuvuge ngo amen. Hanyuma tugiye gusoma muri Luka ibice byaho 7, turasoma umurongo wa 11 wonyine. Bukeye ajya mu mudugudu witwa Nayini, abigishwa be n'abantu benshi bajyana nawe. 12. Ageze hafi y'irembo ry'umudugudu ahura n'abikoreye ikiriba. Uwari wapfuye yari umwana w'ikinege, kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri uwo mudugudu bari bamuherekeje. Tuvuge ngo amen. Haleluya, amina, haleluya. Tubumbe Bibiliya, tuganire kuri aya magambo mu minota mikeya, nakire umuyobozi wanjye wa groupe. Haleluya, amina, haleluya. Amen. Hashimwe Bibiliya. Haleluya, amina, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo ijuru riri gutekerejeho. Haleluya. Ijuru rimaze kugutekerezaho, rikora inama. Imana ishimwe. Rimaze kugutekerezaho, rikora inama. Rimaze gukora inama, inama ivamo imyanzuro. Haleluya, haleluya. Rifata imyanzuro ijuru. Imana ishimwe. Uyu mugabo witwa Yosefu, bene se bari baramugurishije mu gihugu cya Egiputa. Ageze mu gihugu cya Egiputa aba umugaragu mu rugo rw'umukozi rw'umujenerali mukuru wari umukozi wa Farawo. Haleluya. Arangije aba umugaragu muri urwo rugo. Abaye umugaragu arahakwa we. Haleluya. Ariko Imana irakomeza ibana nawe, Imana irakomeza iramwiyereka, ngo icyo yakoraga cyose cyamuberaga cyiza. Urwo rugo Imana iragenda iruha umugisha kubera Yosefu. Haleluya. Ariko umugore, nyirabuja arangije yifuza Yosefu. Ngo Yosefu yari umuhungu mwiza, ngo Yosefu yari umuhungu mwiza w'inzobe. Haleluya. Umugore arangije aramureba, aramurarikira. Agira gute? Amaze kumurarikira aramubwira ati: "Ariko Yosefu, ngwino mubwire." Aramubwira ngo: "Twaryamana?" Yosefu aravuga ngo: "Tugira gute?" Ati: "Twaryamana?" Yosefu aramubwira ngo: "Ntibibaho, narakijijwe." Yagize gute? "Narakijijwe, ntabwo twaryamana." Umugore arangije aravuga ati: "Urabyanze?" Yosefu ati: "Ndabyanze." Aranisohokera, yigira hanze. Ageze hanze burongera buracya, umugore irari rigakomeza rikagira gutera rikazamuka. Arangije aravuga ati: "Ariko uyu musore uko byagenda kose tuzaryamana." Haleluya, haleluya. Aramubwira ngo aravuga ngo: "Tuzaryamana." Arongera aramurarikira, aravuga ati: "Yosefu, ndumva ngushaka, irari ryazamutse, turaryamana." Yosefu ati: "Njyewe narakijijwe, namenye Yesu." Arangije aramuhakana. Ariko ngo igihe kiragera, urwo rugo rwari rurimo abaja benshi. Barangije ngo nta mugabo wari uri muri urwo rugo. Umugore arangije ahamagara Yosefu. Yosefu ngo yari ari mu nzu ari gukoropa. Aleluya. Ari gukora amasuku, imirimo yari ashinzwe. Namwe akazi ko mu rugo murakazi. Ari mu masuku Yosefu. Umugore ngo arangije aramwitegereza, aravuga ati: "None nta mugabo uri muri uru rugo, nta mugabo uri muri iki gipangu. Sha, ngiye kugucakira." Ngiye kugira gute? "Ndagucakira." Arangije ngo aramuhamagara, amusanga ubwo mu cyumba. Ageze mu cyumba arabwira ati: "Yoze, wagenze kera kenshi ku busa, uyu munsi ntabwo byakunda, turaryamana." Yozefu arangije aravuga ngo: "Ntabwo twaryamana." Umugore arangije ati: "Njyewe naguterese kenshi unyanga." Ahita amufata ku ngufu. Amufashe mu ngufu, Yozefu ngo yari umusore, arangije aramwishikuza. Amwishikuje, umwenda yari yambaye awuvamo, arangije awusiga aho ngaho. Haleluya. Awusize aho ngaho, umugore arangije aravuga ati: "None ko usize umwenda?" Yozefu aravuga ngo: "Nsize umwenda ariko njyanye Imana." Haleluya. Aravuga ngo: "Nsize umwenda ariko njyanye Imana." Imana ishimwe. Umugore arangije aravuga ati: "Rero ntabwo byacira aha ngaha, iki gisebo nta hantu nagikwiza." Arahamagara, aratabaza, aratabaza, ahamagara umugabo, aravuga ati: "Ariko chéri," ati: "Chéri." Arasherireza. Haleluya. Aravuga ngo: "Chéri we, Yozefu, wa mugurano wawe, wa muki, wa mugurano wawe wazanye hano, dore yaramfashe." Dore ya umugabo ati: "None yagufasha?" Umugore ati: "Se yamfata? Ntabwo ubizi, ninjye njyewe ndi indaya, njyewe ndi indaya ra. Ntabwo yamfashe, namwimye, ariko nasigaranyije ikimenyetso, nasigaranye umwenda we." Haleluya! Arangije aravuga ati: "Eh, koko yagutinyutse." Arangije uburakari buramufata, bumufashe afata Yozefu. Afashe Yozefu aravuga ngo: "Ngiye kukugenda ngufunge." Haleluya! "Ngiye kugufunga Yozefu, ni burundu." Yamufungiye ahantu Yozefu atazaburana, yamushyize ahantu atazajya mu rubanza, amunaga muri kasho yafungirwagamo ababaga ibwami, ababaga mu rugo rw'umwami. Haleluya! Amufungira aho ngaho, amunaga muri gereza. Amunaze muri gereza, reka mubwire aka kantu: nubwo yamunaze muri gereza, yamunaze mu biganza by'Imana. Haleluya! Amunaga mu biganza by'Imana. Yosefu agwa mu biganza by'Imana muri gereza. Haleluya! Ageze muri gereza, haleluya, hari abaja bakoraga ibwami. Hari umwe wavugaga imitsima y'ibwami, hari undi nanone watangaga vino ibwami ahereza umwami. Barangije nabo bahita babajugunya muri gereza. Umva, ijuru ryahise rimanuka rijya ibwami, riravuga ngo: "Abo bagaragu bawe nabo bajyane hariya." Baragenda bari kumwe na Yosefu. Hari ubutabazi Imana izana. Haleluya! Baragenda bajya muri gereza. Yosefu ngo ahabwe ubutware, ngo agire umugisha ku wacungaga iyo gereza, ngo amugiraho umugisha. Arangira aramubwira ngo: "Tubayobora." Yosefu ngo arabayobora. Barangije abo bagaragu barota inzozi, barose inzozi. Buracya mu gitondo bifata ku munwa, baravuga bati: "Noneho si izi nzozi mwakagira Imana turazisobanurirwa nande?" Yosefu ngo arabitegereza, arabareba, arabaza ati: "Ko mwifashe gutyo?" Ati: "Wapi, byihorere mwa." Ati: "Twarose." Ati: "Gute murota dufunze muri gereza, muba mwaharyamye?" Ati: "Twarose yoze, ariko nubwo twarose ntawadusobanurira inzozi." Yosefu arangije inzozi arazisobanura. Amaze kuzisobanura, uko yabasobanuriye koko bigenda uko yabibabwiye. Barangije basohoka muri gereza uko yabibasobanuriye. Uwatangaga imitsima yari yarose nyine ibyiyoni byamuririye umutsima ku mutwe. Haleluya! Aramusobanura ati: "Wowe igihanga bazagikata nyine bakimanike." Haleluya! Uwatangaga vino aramubwira ati: "Ugiye gusubira mu kazi, wongere utange vino nk'uko wabigenzaga kera." Haleluya! Ariko arangije aramubwira ngo: "Nugerayo uzanyibuke." Amen. Ariko ngo ageze arabyibagirwa. Amaze kubyibagirwa, mu ijuru inama iraterana, kugira ngo iraterana, inama mu ijuru iraterana. Imaze guterana, umumarayika umwe aravuga ati: "Ariko ma mu isi hari umuntu ufunze, Yosefu ari muri gereza." Imana itize: "Ari muri gereza afungishijwe nani?" Atafungishijwe n'amaboko akomeye. Ati: "Ntabwo azapfa kuvamo." Imana iravuga ngo: "Ntabwo azapfa kuvamo, ngewe noneho ngiye gutegeka aravamo." Aleluya! Arangije Imana ako kanya ihita imanura inzozi kwa Farawo. Farawo nawe arota inzozi. Amaze kurota inzozi abura umuntu uzisobanura. Yari afite abapfumu n'abakonikoni, arababwira ngo: "Musobanurire." Aleluya! Barasaba biranga, baravuga bati: "Izo nzozi ntawazisobanura." Uwo muntu watangaga vino arangije aravuga ati: "Da mwana, ngiye kukwibutsa ibyaha byanjye, ngiye kukwibutsa ibyaha byanjye, ariko umbabarire, ntundakarire." Haleluya! Aravuga ngo muri gereza, ngo igihe twari dufunze, hari umuntu wadusobanuriye inzozi, yaza akazisobanura. Haleluya! Ijuru rimutekerezaho Yosefu. Arangije umwami arose izo nzozi abura umuntu uzisobanura, abuze uzisobanura, bamubwira gutyo. Arangije aravuga ati: "None uwo muntu mumunzane, mwihute mumuzane." Hari ifarashi mu gipangu, mu rugo rw'ibwami hari ifarashi. Arangije umujenerali yicara ku ifarashi, arirukanka, aragenda, ahita afungura umuryango wa gereza. Haleluya! Itegeko ry'ibwami ryari risohotse. Arinjira, afungura Yosefu. Yosefu ngo baramujyana, bamujyana muri Simba, bamugurira ikote ryiza, bamugurira inkweto. Yosefu arambara, ariyogoshesha, arangije ajya ibwami. Ijuru ryamutekerejeho. Haleluya! Ava muri gereza gutyo. Nguko ukuntu Farawo yamuhaye igihugu, amuraga igihugu, aramubwira ngo: "Iki gihugu cyakiyobore, cyokora ntabwo uzajya hejuru yanjye, ariko abandi bose uzabayobora." Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Yosefu aba umutware gutyo mu nzozi yari yararose ari umwana. Nawe hari ikintu wavuganye n'Imana. Haleluya! Hari ikintu waba waravuganye n'Imana ukabona nta nzira, ukabona kitarasohora. Ariko reka nkubwire, ibibazo uhagazemo, ibibazo urimo, niyo nzira yo guhabwa ibisubizo. Ibibazo uhagazemo niyo nzira irimo ibisubizo byawe. Imana ishimwe. Wikwinubira ibibazo, kubera ko Yosefu yamaze muri gereza imyaka 10. Aleluya! Iyo minsi yamaze muri gereza hari ibintu Imana yari irimo irategura. Nawe hari ibintu Imana iri gutegura. Aleluya! Ariko ijuru rigutekerejeho ra, ijuru rirurutse ku buzima bwawe, ijuru rimanukanye ubutabazi bwihuse, ijuru riramanutse. Imana ishimwe. Reka mbabwire Yesu noneho, ntabwo nazva aha ngaha namuvuze. Reka nsoreze kuri Yesu. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, haleluya! Abari kubyumva, haleluya! Abari kuntega amatwi, haleluya! Abari hanze, haleluya! Imana ishimwe, nabo barahari. Amen. Amen. Haleluya! Umugore arangije agira ibyago, arangije apfusha umugabo we. Apfushije umugabo we, sebukwe na bene wabo baramwitegereza, baravuga ati: "None ko umugabo wawe apfuye, uri hano uri kwamara iki?" Haleluya! Uri hano uri kwamara iki? Tugende ku irimbi, ariko uve mu rugo wazinze, uhita usubira hehe? Iwanyu. Amen. Barangije, sinzi ukuntu batekereje ko ibwami hari itegeko rivuga ngo niba umugore wawe mwarashakanye, umugabo wawe agapfa igihe cya amezi 9 atarashira, bategereza amezi 9 igihe mwashakaniye abanza agere. Namara kugera, uwo mugore ntabyare, bamusende asubire iwabo. Haleluya! Barangije iryo tegeko rirabagonga, baravuga ngo reka dutegereze amezi 9. Bategereza amezi angahe? Bategereza amezi 9. Amezi 6, babona umugore ameze gutya, biragutya. Haleluya! Amezi 8, babona inda ntivuyemo. Atisha aramubyara, arangije aramubyara. Amaze kumubyara, abyara ndetse umuhungu. Haleluya! Amaze kubyara umuhungu, aramurera, umwana arakura. Amaze gukura, cya gihe ageze igihe cyo kuvomera nyina, ubwo baramuhoze. Haleluya! Baramuze ati: "Iriya mitungo ntabwo yayicaramo, yayirya se n'akariya gahungu ke bonyine bigashoboka." Bamukubita umusinziro. Haleluya! Umuhungu aba ararwaye, barapfuye. Amaze gupfa, sebukwe ati: "Wa mugore we, dore ruriya rw'umugabo wawe wararusimbuye, uru nguru rwo rero tuve ku irimbi wagiye iwawe." Kugira ngo amen. Haleluya! Umugore arangije ngo yikorera amaboko. Haleluya! Umugore yikorera amaboko, arangije ararira, arahambira. Ariko uko arira niko ahambira, ahambira muri nzaruhahira, arafunga. Amaze gufunga, baragenda bajya gushingura. Umugore agenda arira, uko agenda ari kurira, abandi bakamureba bakavuga ati: "Ariko ubundi urimo urarira iki? Runaka ko yapfushije, abonye ari kurira amarira nk'ayo yawe?" Haleluya! Ko njye napfushije narize nk'ayo marira yawe? Umugore ariko agahinda karamwicara, akomeza ararira, ararira, arama. Ariko uko yariraga, yariraga ari kuvuga ngo: "Yesu." Haleluya, haleluya! Yesu yaravuze ngo: "Abanjye nabamenye kera." Haleluya! Amarira y'uwo mugore arangije agera kuri Yesu. Yesu arangije abwira Petero ati: "Tugende tujye mu kazi." Haleluya! Tujye hehe? Ijuru rimutekerezaho. Arangije arahaguruka. Petero aravuga ati: "Se noneho tugiye hehe? Tugiye gukora iki? Tugiye mu kahe kazi?" Haleluya! Yesu ati: "Nta mugaragu ushogoranya shebuja. Haguruka tugende, munkurikire." Haleluya! Barangije ngo baragenda, berekeza mu mudugudu witwa Nayini. Uyu munsi berekeze mu mudugudu utuyemo. Haleluya! Berekeza mu mudugudu witwa Nayini. Barangije ngo baragenda, hari irembo. Binjiriragamo, hari n'irembo basohokeragamo, kugira ngo amen. Arangije Yesu anyura mu irembo basohokeramo. Imana ishimwe. Yesu anyure mu nzira abantu batanyuzemo, Yesu anyure mu nzira abantu batigeze kunyuramo, aze kugutabara, azane ubutabazi. Imana ishimwe. Yesu arangije ngo aragenda muri uwo mudugudu, ari kugenda mu muhanda ahura n'abantu ngo bikoreye ikiriba. Bagize gute? Bakikoreye. Ahura nabo, abona umugore ari kurira. Haleluya! Amarira yaramanukaga akarenga agatuza, akamanuka, wasanga yari yarangeze no ku birenge. Imana ishimwe. Arangije yegera wa mugore. Haleluya! Yegera wa mugore, arangije aramubwira ngo humura, hari ubutabazi, hari ubutabazi. Imana ishimwe. Aramubwira ngo wirira. Amaze kumubwira ngo wirira, umugore aravuga ati none se wakerewe, yapfuye. Haleluya! Arangije Yesu yegera ngo ikiriba, yegera ikiriba. Arangije abari bikoreye ikiriba baravuga bati se noneho uyu nguyu ko yazuye abarwayi, ko yakirije abarwayi, umuntu wapfuye aramuzura? Umuntu wapfuye aragira gute? Aramuzura. Hari abantu batazi imbaraga z'uwo twakurikiye, hari abantu batazi imbaraga za Yesu. Barangije baravuga ngo ntabwo amuzura, yapfuye, wikwirirwa umukoraho. Yesu arangije ngo akora ku kiriba, abari bakikoreye batereka hasi. Bateretse hasi, Yesu arangije ahagarara mu butware bwe, ahagarara mu mbaraga ze, aravuga ngo muhungu, ndagutegetse, byuka. Imana ishimwe. Uyu munsi Imana ibyutse ibintu byawe byasinziriye. Uyu munsi Imana ibyutse ibintu byawe byasinziriye. Uyu munsi ibyo ubona nta nzira, Imana ibiha inzira. Uyu munsi ibyo ubona nta, haleluya! Hari igihe tubona ibintu byanze, hari igihe tubona nta nzira, ariko uyu munsi Yesu abiha inzira, uyu munsi Yesu abiha umurongo. Uyu munsi Yesu ntajya mu mudugudu w'Inayini, ahubwo aze mu mudugudu utuye. Haleluya! Hari igihe ubona ugiye kuburara, ariko ndagusabira ngo uyu munsi uhatanire gukora. Haleluya! Yesu agere mu mudugudu utuyemo. Nagera mu mudugudu, ndetse umuhe n'akaribaze mu rugo. Nagera mu rugo aramenya ibibazo ufite, nagera mu rugo aramenya ubukene bwawe, nagera mu rugo rata Yesu arabimenya. Haleluya, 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 haleluya! Yesu yanyuze iwanjye, nabibabwiye, naramubonye. Nawe agera iwawe. Haleluya, haleluya! Yesu ahagera, iyo ahageze biramenyekana, iyo ahageze biramenyekana. Upfa kuba wahungiye aha hantu, upfa kuba wahunze ugahungira aha ngaha. Haleluya! Wahungiye mu butaka butagatifu. Imana ishimwe. Kandi umuntu wahungiye mu butaka butagatifu nta mwanzi wamutera. Haleluya! Dawidi yarahahungiye, ahungira ku butaka butagatifu, ahungira ku butaka bwera, ahasanga umuhanuzi Samweli. Amen. Sawuli yari amuri kumuhiga amumereye nabi, ariko reka nkubwire, ageze ku butaka butagatifu, uwahamusanze wese yasize amwimye. Ndetse na Sawuli ahageze arahanura, aravuga ngo uri umwami, yakuramo n'ibishura, aravuga ngo uri umwami. Imana ishimwe. Ntabwo waba wahungiye ahangaha ngo ukorwe n'isoni. Mwakire neza ijambo ry'Imana.